Nongeye kubasuhuza Imana ibahe umugisha. Tugiye gukomeza n'igitabo cy'Abefeso, tugeze ku gice cya gatanu. Turasoma kugeza ku murongo wa 21, ahandi tuzakomerezaho ejo. Avuga ngo nuko mwigane Imana nk'abana bakundwa, kandi mugendere mu rukundo nk'uko Kristo yadukunze. Akatwitangira kuba ituro n'igitambo cy'Imana n'umubabwe uhumura neza. Ariko gusambana n'ibyonona byose no kurarikira ntibikavugwe rwose muri mwe nk'uko bikwiriye abera. Cyangwa ibiteye isoni cyangwa amagambo y'ubupfu cyangwa amashyengo mabi, kuko ibyo bidakwiriye, ahubwo mushime Imana. Kuko ibi mubizi neza yuko ari nta musambanyi cyangwa ukora ibyonona cyangwa urarikira ari we usenga ibigirwamana ufite ibyo azaragwa mu bwami bwa Kristo n'Imana. Ntihakagire umuntu ubohesha amagambo y'ubusa, kuko ibyo ari byo bizanira umujinya w'Imana abatayumvira. Nuko ntimugafatanye nabo, kuko kera mwari umwijima none mukaba muri umucyo mu mwami wacu. Nuko mugende nk'abana b'umucyo, kuko imbuto z'umucyo ari ingeso nziza zose no gukiranuka n'ukuri. Mushakashake uko mwamenya iby'umwami ashima. Ntimukifatanye n'imirimo yaba umwijima itagira umumaro, ahubwo muyihane, kuko ibikorwa nabo rwihishwa biteye isoni no kubivuga. Ariko byose iyo bitangajwe n'umucyo, nabyo ubwabyo bihinduka umucyo, kuko ikimurikiwe n'umucyo cyose gihinduka umucyo. Icyo gituma bivugwa ngo usinziye we, kanguka uzuke, Kristo abone uko akumurikira. Nuko mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge. Ucunguze uburyo umwete, kuko iminsi ari mibi. Nuko ntimukabe abapfu, ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka. Kandi ntimugasinde inzoga zirimo ubukubaganyi, ahubwo mwuzure umwuka. Mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, muririmba mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu. Mujye mushima Imana Data wa twese kubw'ibintu byose, mubishimira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, kandi bwandukirane ubwo kubaha Kristo. Mu by'ukuri twafashe twihaye intego yo kuzadusoma igice cyose, cyangwa se tugasoma igice kinini cy'ibyanditswe muri Bibiliya, kugira ngo dukureho urujijo. Inshuro nyinshi umuntu arahuruduka akaza agasoma umurongo umwe ndetse nawo ntawurangize, basanga aravuze ngo dusome aha n'aha beya. Mu by'ukuri umurongo umwe ntabwo ushobora gusobanura igice cyose. Inshuro nyinshi abakoresha ubwo buryo ni babandi nyine baba bashaka kuzingitiranya abantu, babandi batajya basoma kugira ngo babumvishe ibyo bashaka. Umuntu araza akavuga ngo dusome umurongo uyu n'uyu A yaho cyangwa B yaho, yarangiza akayivugiraho amagambo yose ashatse,
akabijyana mu buryo ashaka ariko ntabwo ariko bikwiriye dukwiriye kuba dusoma Bibiliya nyine tukagenda dukurikiranya ibintu buryo uri bunamenye ngo iki ngiki gikurikirana n'iki habanjije iki tugeze kuri iki ndetse ukagira n'amatsiko yo kureba ngo hazakurikiraho iki hano muri iki gice cya gatanu tugezemo Pawulo arihanangiriza abantu bamaze kumenya inzira ya Kristo cyangwa se abamaze kumenya iby'ubwami bw'Imana abamaze kumenya ko abavutse ubwa kabiri abamaze kwakira agakiza mu by'ukuri abamaze kwakira Yesu niwe gakiza kacu hari igihe nabyo byumvikana nabi abantu bakumva ko kubararetse inzoga ngo wakiriye agakiza kuba kera wararwana ukaba utakirwana ngo wakiriye agakiza mbese abantu bakiriye agakiza mu buryo butandukanye ariko kuri agakiza kataraka Bibiliya Bibiliya ivuze kwakira agakiza bivuze kwakira Yesu Yesu akaza agaturi wawe akaba iwawe mu mutima wawe akaba ari gukorera muri wowe akaba ari wowe imbuto zose z'uburyo bwose ari muri wowe nuvuga ngo wowe ubwawe ntacyo ugishoboye gukora Yesu ni uburimo kugukoresha cyane gukoreramo hano rero aravuga ko abamaze kwakira Yesu hari uko bakwiriye kugenda yavuze byinshi ariko hari aho yageze aravuga ngo mwirinde mutagene nk'aho utagira ubwenge hari benshi bagenda bavuga ko bajya mu ijuru ariko kuko wabakurikirana wabatega amatwi umwanya wagenzura ibyo bakora ukabona barakubeshya ukuri ni kwa muri bo ni babandi Yesu yavuze ngo bampimbarisha iminwa ariko imitima yabo ikamba kuri rero twebwe abatangira urugendo rw'agakiza abatumbiriye mu ijuru dukwiriye kugenda nk'abana b'Imana dukwiriye kugenda nk'abana b'umucyo dukwiriye kumenya agaciro dufite tukitandukanya n'iby'isi iby'abisi bakora iby'abana b'umwijima bakora ntabwo bikwiriye kuba bikorwa n'abana b'Imana abakibikora nta kindi kimenyetso cyakiragura cy'uko batigeze bamenya inzira y'agakiza ni uko nguko kubikora nyine yavuze ibyo gusambana avugamo ibyo gukunda inzoga avugamo byinshi ariko aravuga ngo mwebwe ahubwo mushime Imana twakabaye tubaho ubuzima nyine bushime Imana butari bwa buzima bufite ibindi bintu twirata ahubwo buri gihe twakwibuka aho Imana yadukuye twakwibuka ko Imana yadukijije urupfu rw'iteka ariko kurimbuka tugashima Imana tukabaho imibereho yacu ishima Imana gushima Imana ntabwo ari ukuvuga gushima Imana ni ugukora ibyo ishaka ni ukugenda uko ishaka ni ukumurikirwa n'umucyo wayo Imana rero tugirire neza twumve icyo umwuka tubwira muri uyu munsi tugende nk'abana b'Imana koko dukundane nk'uko Kristo yadukunze ijambo ryakunze kugaruka ariko dukwiriye kubanza tukasobanukirwa n'urukundo rw'Imana mbese urukundo rw'Imana rwibonaho mbese urukundo rw'Imana wamaze kurwakira natwe abamaze kurwakira rero igikurikiraho ni ugukunda bagenzi bacu
ariko benshi bashaka guhera ku biheruka ntabwo bishoboka benshi bashaka kubanza gukunda abagenzi babo bakabyihingamo bakabyiforusamo bakabishobora rimwe ariko bikabananira akagira ahantu bagera bikanga bakibaza ariko imana ibasaba ibintu bikomeye cyangwa se imana dusaba ibintu bidashoboka ariko sibyo impamvu bitunanira nuko nyine tuba ntago tuba turi mu mwanya mwiza wo gukora gushaka kw'imana tuba tukiri mu bwami bwa satani umuntu ukiri mu bwami bwa satani ntashobora gukora gushaka kw'imana kuko abakiyoborwa na kamere kandi kamere n'umwanzi w'imana dukwiriye kuvuka ubwa kabiri cyangwa se gupfa kuri kamere kugira ngo tuzukire ubugingo buhoraho ariko kuvuka bwa kabiri bitagira iherezo iyo umuntu avutse ubwa kabiri ubuzima bwe nta herezo rindi Yesu aravuze ngo abamwizeye nubwo wamwizeye nubwo yaba yapfuye azongera abeho ariko ukiriho ntazapfa birashoboka ko igihe runaka imyaka wagenewe ku isi zarangira ugasinzira ariko abazapfa ni abantu banze agakiza ku munsi w'imperuka bazapfa urupfu rwa kabiri Imana tugirire neza mu izina rya Yesu Amen.